neza ariko narose nabi narose nabi narose inzozi zancanze ziranyobera none mumpamagariza abantu bukakugenera igihe uzahamara ubwenge bushobora kukumaza ahantu imyaka icumi abandi bahamara itatu bakananirwa kuko umunyabwenge ni umuntu udaho utekereza ni umuntu udaho ngo nuko farawo nashaka umuntu w'umunyabwenge kandi w'umuhanga ibintu bibiri abe umunyabwenge abe n'umuhanga kuko umuntu ashobora kugira n'ubwenge ariko nabo Lionel, umukozi w'Imana turakwakiriye kuri Kwizera Yesu TV. Kugira ngo tuganize ku ijambo ry'Imana. Murakoze cyane. Hawe ikaze umwanya wawe. Bisanzwe. Turabasuhuje bakunzi ba Kwizera Yesu TV. Imana ibahereze umugisha mwinshi cyane. Nifuje kubaganiriza amagambo y'Imana ari gufasha ubugingo bwanjye ariko mbanje no kubasuhuza aho muherereye hose mbiyegereza inshuti zanjye. Z'ijambo ry'Imana ho muherereye hose ku isi hose ushobora kuba ugiye gukurikirana iri jambo ry'Imana ubabaye uwiteka anezeza umutima wawe ushobora kuba ugiye gukurikirana iri jambo ry'Imana urwaye Imana iguhe gukira muri situwasiyo itari nziza Imana igutabare kandi ushobora kuba ugiye gukurikirana iri jambo ufite ikigeragezo cy'ubushomeri Imana iguhe akazi reka tusenge Imana niturangiza tuganira amagambo ari gufasha umutima wanjye. Mwami Yesu turagushimiye kuri Mana y'amaboko. Tugushimiye ko uyu mwanya uduhaye ngo tugukoreremo. Waraturinze turindira mu ijambo ryawe, turinda ibiteye ubwoba bya kumanywa n'ibya nijoro. Turagushimiye ko turindiye mu mihanda, turinda impanuka, turinda mu ijoro turyamye, turinda guherayo. Turindira mu ntambara zitandukanye warakoze warahabaye izina ryawe nirihabwe icyubahiro uyu mwanya dusengeye abantu bagiye gukurikirana ijambo ryawe turasabye ngo imitima yabo yaguke kandi iri jambo ribimure ribavane mu buzima bumwe bw'umwuka ribajyana mu bundi kandi n'ubuzima bw'umubiri bave mu buzima bumwe bajya mu bundi baguke rwose kandi bagire imitima mishya ndagushimiye kuri Imana y'amaboko kukora ugakora n'ibirenze ibyo nsabye bisenze shima izina rya Data wa twese umwana n'umwuka wera amena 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 murakoze cyane ye turagira ngo tuganire amagambo y'Imana ariko nshimira cyane Imana nshimira n'abakozi b'Imana bantumiye kuri iyi channel basabiye umugisha amen kubw'icyizere mwangiriye cyo kunyicaza kuri iyi kamera nkavuga ijambo ry'Imana Imana ibahe umugisha turabakunda turanabubaha mu mbaraga n'amavuta yanyu turayubaha turi munsi y'amavuta yanyu iyo tugize Imana tugakorera muri aya mavuta yanyu Imana idukoresha ibikomeye cyane reka rero tuganira amagambo y'Imana dusanga mu gitabo cya mbere cya Mose cyitwa Itangiriro Itangiriro ni igice cya 41 Itangiriro igice cya 41 turasoma umurongo wa 33 haravuze ngo nuko farawo nashaka umuntu w'umunyabwenge w'umuhanga amuha ubutware bw'igihugu cya Egiputa reka dusubiremo iri jambo riravuze ngo nuko farawo nashaka umuntu w'umunyabwenge w'umuhanga amuha ubutware bw'igihugu cya Egiputa reka dusoreze mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo igice cya 7 umurongo wa 24 dusome nuko umuntu wese wumva ayo magambo yanjye akayakomeza azaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare imvura iragwa imivu iratemba umuyaga urahuha
byose byikubita kuri iyo nzu ntiyagwa kuko yari ishinzwe ku rutare. Imana ishimwe cyane. Tugiye kuganira aya magambo y'Imana afite intego cyangwa se afite teme umutwe uvuga ngo kuba umunyabwenge. Umunyabwenge ni ijambo rikomeye kandi rifite aho rikomoka. Ubundi iri jambo rikomoka kuri Yesu. Yesu niwe bwenge. Niwe bwenge. Turikomora rero kuri Yesu, mwami w'abami. Niwe bwenge kuko aya magambo ashaka ko tuganira turaza kubona naho yavugaga akavuga imigani yakunze kujya avugira mu migani yajya kuri tera abantu benshi bari akunda kuvugira ku migani yagera aho ihereranye n'abigishwa akavuga ati burya cyagiye gena nari nashatse kuvuga gutya akarambura akababwira yagiye agira amagambo y'ubwenge yaranzwe n'amagambo menshi y'ubwenge. Hari igihe abafarisayo n'abasadukayo bashakaga kumubaza amagambo menshi akabasubizanya ubwenge, rimwe akabasubiza ikibazo, akabasubiza igisubizo kitajyanye n'ikibazo bamubajije. Yo Yesu ni umunyabwenge, turamwubashye cyane kandi nanjye ndamwubaha. Aha rero yaravuze ngo umunyabwenge. Umunyabwenge yashatse kuvuga ku ijambo umunyabwenge cyangwa se gusobanura umunyabwenge. Avuga kuri uyu mugabo w'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Umunyabwenge ubundi mu yandi magambo ubwenge buva ku Mana. Hanyuma ku ishuri tukajya gushakisha ubumenyi. Wagira ubumenyi buhagije wabuhuza n'ubwenge Imana yaguhaye. Ni handi bavuga ngo uyu muntu ni umunyabwenge we. Umwana ko ari runaka n'umunyabwenge Imana. Ngo nize ndi umunyabwenge. Umuntu akicara ati buriya gihe nize ndi umunyabwenge. Ubu mubona nize ndi umunyabwenge imibare nsinda. Cyongereza nsinda, amasomo yose nsinda. Buriya kenshi mu ishuri tuba tugiye gushaka ubumenyi. Ariko ubwenge buva ku Mana. Niyibutanga. Imana ihabwa icyubahiro cyane. Hari uwo yaravuze ngo uwazaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Umunyabwenge cya mbere ni umuntu ugira ubushishozi muri we, nta munyabwenge uhubuka kandi nta munyabwenge ugira inshuti z'abaswa cyangwa z'abapfapfa. Ubundi abanyabwenge barirondana. Ubundi umunyabwenge amenya aho umunyabwenge mugenzi wari. Umunyabwenge kandi ahora ashaka kunguka. Ahora yumva ashaka kunguka ubundi bwenge. Umunyabwenge ni umuntu ushishoza ibyo agiye gukora ntahubuka. Umuntu wese mu cyiciro cy'umunyabwenge ikintu cyose agiye gukora ntabwo ajya ahubuka. Abanza kukigaho, kugitekerezaho, kureba icyiza cyacyo n'ingaruka zacyo. Ubundi umunyabwenge yinjira mu kintu yarangije kubona icyiza cy'ikintu n'ingaruka zacyo. Plani zose abazifite. Avuga ati iki kintu ngiye gukora kizagira ingaruka zimeze gutya mbi ariko nzazitwaramo nyo iki kandi kizagira n'ingaruka nziza kandi ingaruka nziza ndabona zo zizageza ku nzozi zanjye. Munyabwenge arashishoza. Aha Yesu aravuze ngo yazaba abaye nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Nkuvuga ngo uyu munyabwenge agiye kubaka inzu ye arabanza aratekereza mbere yo kubaka no kujya muri fondasiyo. Mbere yo gutekereza finisaje yabanje gutekereza nagiye kubaka inzu. Cya mbere yaravuze ati impamvu yo kubaka inzu ni ukugira ngo ikomere. None iyi nzu ndayubaka ku rutare. Inzu ni inyubaka ku rutare. Icya mbere ndaba mfite protegisi ihagije, umutekano urabuhagije. Cya mbere umuvunuza ukaze urimo ibintu by'amabuye, urimo ibintu bisenya kubera ko izaba yubatse ku rutare. Cya mbere inzu ntizasenyuka. Icya kabiri umuyaga nuza, nushaka uzaba umwose rwakira, nushaka uzaba ari umuturutsi burasirazuba cyangwa iburengerazuba. Ariko kubera ko natekereje nk'umunyabwenge inzu nkayubaka ku rutare, ndahamya ko uyu muyaga nuza utazasenyera inzu. Umunyabwenge abanza gutekereza. Ndumva ashaka ko tuvuga ku ijambo ryo ko umunyabwenge ukaba umurokore ariko uri umunyabwenge. Ahantu Imana yagushyize ukahaba ariko ufite n'ubwenge.
no mu bibazo ukaba umunyabwenge mu kigeragezo ukaba umunyabwenge ukaba umunyabwenge ahantu ari hose niko Imana idusaba kuba abanyabwenge uze kwibuka ko Yesu yavuze ngo mugire ubwenge nk'ubw'inzoka nimugende mugire ubwenge nk'ubw'inzoka kuko yaravuze ati dore mbatumye nk'intama kandi mbatumye nk'intama muri nk'intama kandi mbatumye hagati y'amasaka mugende mufite ubwenge bwinshi kandi mutware intwaro zose mani shimwe cyane ndashaka ko wumva ijambo ryitwa kuba umunyabwenge umunyarwanda ageze guca umugani nanjye nkunda guca imigani cyane no mu ishuri najyaga mbona amanota menshi mu migani aca umugani aravuga ngo ubwiza bw'umukobwa bumugezi bwami ariko ubwenge nibwo bugenda igihe azahamara urashobora kuba uri mwiza rwose ubwo bwiza bukakugeza kuri tere ushaka ariko ubwenge bwihisha muri ubwo bwiza bukagenda igihe uzahamara bukakugenera igihe uzahamara ubwenge bushobora kukumaza ahantu imyaka icumi abandi bahamara itatu bakananirwa kuko umunyabwenge ni umuntu udaho utekereza ni umuntu udahubuka ni umuntu ureba ejo he cyane ngo imivi iraza imiyaga ikaza imiraba ikaza ariko kubera ko iyo nzu yubatse ku rutare byanga byakunda iyo nzu irarokoka Imana ishimwe cyane ari ijambo twasomye mu itangiriro igice cya 41 umurongo wa 33 havuga kuri Yosefu ngo nuko Farawo nashaka umuntu w'umunyabwenge w'umuhanga amuha ubutware bw'igihugu cya Egiputa umuntu w'umunyabwenge waje kuboneka ni Yosefu igihe kimwe Farawo yarose inzozi ziramucanga arota inka zirindwi ngo zimenane arota izindi nka zirindwi zibyibushye ngo ari mu nzozi ari kurota ngo agiye kubona abona za nka zirindwi z'iminanu zimizi zimishishe ariko ngo izi minanu zikomeza kunanuka kandi za mizi mishishe izo nzozi ngo zirose ziramucanga ziramunanira biramuyobera Farawo bimucanze arangije ngo ahamagaza abagaragu be arambwira ati ubu mubona ijoro nageze amahirwe ndasinzira neza ariko narose inzozi zancanze ziranyobera none mumpamagariza abantu bose bafite ubushobozi baba abarozi baba abakonikoni baba abacunnyi muhamagare bansobanurire ngo inzozi zirabananira pe zibananiye ngo batanga igitekerezo baravuga ngo nuko Farawo nashaka umuntu w'umunyabwenge kandi w'umuhanga ibintu bibiri abe umunyabwenge abe n'umuhanga kuko umuntu ashobora kugira n'ubwenge ariko ntabe umuhanga mu byo avuga ukagira ubwenge bwinshi mu bwonko ariko mu mivugire ntube umuhanga igitekerezo dufite kuri izi nzozi Farawo turamugira inama nashaka umuntu w'umunyabwenge kandi w'umuhanga amuha ubutware bw'igihugu cya Egiputa Yosefu yari afunze igihe kinini afunze azize bene se ni inkuru ntari bwinjiremo kugira ngo nkomeze iri ijambo ryo kuba umunyabwenge ageze muri gereza atangira kujya asobanura inzozi umwe muri abo bantu bari muri iyo nama ya Farawo atanga igitekerezo aravuga ati nkiri muri gereza nari mfunganywe n'umusore witwa Yosefu yari umuhanga mu gusobanura inzozi izi nzozi zatunaniye ndahamya neza ko yazishobora akazisobanura nta wundi muntu niyo mwagira muti wasobanura izi nzozi ziracanze inzozi zizamo inka zirindwi z'iminanu inka zirindwi z'iminanu zikamira izibyibushye nazo zikazimira kandi ari zirindwi zikagumya zikananuka izo nzozi rwose nta wundi muntu wazishobora uretse Yosefu ahageze
bibiraba ngo bamuhubura muri gereza mbere yuko agera imbere ya farao babanza kumwubahisha aza yambaye nk'umuntu ugiye kubonana n'umwami bamwambika ikanzu bamwambika impeta bamutera freshere Yosefu araza abonana na farao ahageze inzozi arazisobanura sobanura imyaka irindwi y'uburumbuke zaba mu gihugu arizo nka zirindwi z'imishishe asobanura imyaka irindwi y'inzara arizo nka zirindwi z'iminanu arangije asabwa gutanga igitekerezo umunyabwenge iminsi yose arakenerwa akenerwa mu bakomeye no mu nama z'aboroheje asabwa gutanga igitekerezo bati igitekerezo watanga ni nk'icyo Yosefu igitekerezo natanga nuko mu myaka irindwi burumbuke hazabaho guhunikira imyaka irindwi y'inzara basanga na wundi muntu washobora iyo kontabilite basanga na Yosefu bamuha ubuyobozi wa muhanga umunyabwenge aba arabonetse arabonetse muri icyo gitaramo niho hashize igihe hasohoka ijambo rivuga ngo tuzakura hehe umuntu w'umunyabwenge kandi umuhanga nk'uyu muri make yifuje nko kugira nka babiri mu gihugu bameze nka Yosefu cyamukagira ukifuzwa cyamukifuzwa mu mubwiriza icyo cya 10:12 yaravuze ni Salomo wanditse iki gitabo mugabo w'umuhanga cyane wakunze kugira amagambo menshi y'ubwenge yageze hano waravuga ngo amagambo ava mu kanwa k'umunyabwenge amutera igikundiro ariko iminwa y'umupfapfa ikamuroha mu rumira aha yaravuze iri jambo ni ryiza cyane aba ngo amagambo ava mu kanwa k'umunyabwenge amutera igikundiro shobora kuba umuvugabutumwa cyangwa umuvugabutumwa akazi nkanjye ariko udafite ubwenge mu byo uvuga dafite n'ubwenge mu byo ukora kandi aha Salomo aravuze ati amagambo y'umunyabwenge amutera igikundiro amagambo yose yaba ibyerekeranye no na business yaba ibyerekeranye n'ijambo ry'Imana yaba ibyerekeranye n'ibiganiro bisanzwe amagambo ava mu kanwa k'umunyabwenge amutera igikundiro arongera kandi aravuga Salomo muri uyu mubwiriza mu gitabo cy'umubwiriza gice cya 10:2 aravuga ngo umutima w'umunyabwenge uri iburyo bwe umutima w'umunyabwenge uri iburyo bwe ariko umutima w'umupfapfa uri ibumoso bwe aha nihe yarashatse kuvuga iburyo bw'Imana niho haba umutima w'umunyabwenge Imana igakurikirana uyu mutima w'umunyabwenge Bibiliya ivuga ko intama zazishyira iburyo ihene akazishyira ibumoso aha Salomo aravuze ngo umutima w'umunyabwenge ubi buryo bwe umunyabwenge ni umuntu Imana ihoza ijisho umunyabwenge ni umuntu Imana ikenera yifashisha igiye gukora ibintu bikomeye umunyabwenge ni umuntu Imana ikenera igiye kuvuga amabanga akomeye umunyabwenge Imana imwifashisha agiye kuvuga ubuhanuzi bukomeye ubundi umunyabwenge n'ubuhanuzi n'ubuteye ubwoba ntabweruri kizakubwira umuhanuzi w'umunyabwenge ntabwo aza ngo ibintu byose avuge ibintu byose ngo ahita kugira icyarimwe nta munyabwenge uhanura ubuhanuzi bukura igihugu umutima nta munyabwenge uhanura ubuhanuzi bukura abantu umutima nta munyabwenge uhanura ubuhanuzi bwatuma umuntu arara muri bomboni yabuze umwuka kubera guhungabana umunyabwenge ashobora guhanura n'ubuhanuzi bukomeye ariko akabuvugana ubwenge umuntu akabwumva neza niyo mpamvu umunyabwenge Imana imwifashisha mu gihe gikomeye nk'iki ngiki Imana igiye kwifashisha abanyabwenge kandi ubwo ngubwo nuca mu mwuka urumva ko natangiye kukubwira ibyo Imana igiye gukora muri iki gihe kije Imana igiye kwifashisha indimi z'abanyabwenge kugira ngo ivuge ibintu bikomeye
muri iki gihe gikomeye Imana igiye kwifashisha abahanga abanyabwenge kugira ngo indwara z'ibyorezo zikire muri iki gihe Imana ikeneye umunyabwenge kugira ngo avumbure urukingo rwa neutraliza ibyorezo byose birimo biza muri iki gihe Imana ikeneye abanyabwenge bamenya gucunga umutekano mu muhanda wo kugira ngo bahungabanye muri iki gihe Imana igiye kwinjira mu mitima y'abanyabwenge kugira ngo ibifashishe ikora Imana ihabwe icyubahiro haleluya Imana ishimwe arabozerekeye Imana igiye kwifashisha abanyabwenge muri iki gihe gikomeye kugira ngo imene amabanga ari ku mutima wayo ari kwifashisha abanyabwenge bazamenya kubivuga kandi nibagira abo bahutaza Imana igiye kwifashisha abanyabwenge muri iki gihe kugira ngo itangaze umwaka w'imbabazi Imana ihabwe icyubahiro cyinshi cyane umutima w'umunyabwenge ubiburyo bwayo mani shimwe ya aha rero ya sarumageze nubundi mu gice cya 9 murongo wa 14 mu mubwiriza aravuga ngo amagambo y'umunyabwenge avugirwa hiherereye cuti yange amagambo y'umunyabwenge avugirwa hiherereye kandi ngo ayo magambo aruturusaku rw'umutwaro utwara abapfapfa Ayo y'umurongo ivuze neza cyane ngo amagambo y'umunyabwenge avugirwa hiherereye nta munyabwenge usakuza nta munyabwenge ukena ngo ajye ku muhanda bivuge nta munyabwenge urata ko ari umushomere nta munyabwenge uza kuri social media avuge ngo umugabo ntanya abana barindwe ngo arankubita ngo aramondagura ayo sa magambo y'umunyabwenge n'urugero nari ntanze mu mbabarire amagambo y'umunyabwenge avugirwa hiherereye Hari amagambo avugirwa hiherereye ataza kuri kamera ataza ku ruhimbe ku gatute ataza mu nama ataza mu muganda atajya kwa nyumba kumi amagambo y'umunyabwenge hari amagambo y'umunyabwenge avugirwa ahiherereye Imana ishimwe cyane turi kwerageza ku musozo ariko ndashaka ko tuza kubwira Imana ikaduha ubwenge kuko biravuga ngo abantu bose ubwenge itimana itisha Katusoreze mu migani 29:11 haravuze ngo umupfapfa agaragaza uburakari bwe bwose ariko umunyabwenge arifata akabucubya umunyabwenge afata uburakari bwari buje we ku giti cye nta nama nta gitekerezo nta masengesho y'iminsi ibiri nta repetisiyo nta rusaku munyabwenge we ngo arifata uburakari bwari buje muri we akabucubya dusoza nagira ngo nkubaze ngo ni mu cyiciro cy'abanyabwenge hari umugani urimo muri bibiliya uvuga ku bakobwa batanu b'abanyabwenge n'abandi batanu b'abapfapfa abanyabwenge n'abapfapfa bumvise itangazo bose rivuga umukwazaza bagomba kwicara bitegwe haba ninjoro haba kumanywa bafite amatabaza yuzuye amavuta itangazo rirasohoka bararimenya igihe kiragera ngo abanyabwenge batanu ngo bajya mu bahanjuzi bigurira amavuta bashyira mu matabaza yabo abapfapfa rero bumva nejo tuzabikora haracyari iminsi aho bahere bavuga ngo Yesu araje reba turye twinywere abapfapfa bahorana bahorana bene amagambo nejo ni umunsi ejo nziyana ejo nzakizwa ejo binzabireka ejo nzaza abapfapfa bahorana bene amagambo ejo ntacyo ni umunsi nabwo tuzajya mu bahanjuzi tuzayagura ngo igihe kiragira ngo bararyama bose ngo barahunikira igitotsi baragikata maze umukwara batungura nkuko Yesu azatungura abantu birirwa bavuga ngo bakoreye Imana igihe kinini ngo bafite amatitiri bamwe ngo nabashumba abandi ngo nabashiya abandi ngo nabaposo ngo nababishop nabadiakoni n'abahanzi n'abavuga butumwa bumuhamagaro ngo kuko Yesu azatungura abantu nta uzakangisha icyo yari cyo ahubwo uzakangisha icyo asanzura icyo ngo barasinzira mu gicuku ngo habusa ko ngo mukoraje abantu mwese mu byuka mu musanganire ngo abantu barabaduka babadukira hejuru abakobwa babapfapfa barabyuka baboneza amatabaza niko bivira ngo barabyuka bose baboneza amatabaza yabo maze ngo abanyabwenge ngo amatabaza yabo yararima amavuta
ngo barangije ngo barayacana ngo bapfapfa batangiye kuyacana ngo arazima aziminye ngo babwira abanyabwenge bati nyabuneka mutubabarire nk'abantu twakoranye umurimo w'Imana mudufashe muduhe kuri ayo mavuta yanyu batirekarekarekareka mugende mu bahanjuzi mwirwaneho ubu twebwe gahunda no gusanganira umukwe twarasinzira ariko dusinzirana amatara arimo amatabaza twarasinziranye dusinzirana amavuta twahuye n'ikigeragezo mu murimo ariko dugumana amavuta twahuye n'intambara ariko tugumana amavuta twararyamye mu rukerera amavuta arimo twahuye n'ibiturwanya ariko amavuta arangabamo none dusanganiye umukwe Imana ishimwe munyabwenge no mu gihe cy'intege nke asinzirana isezerano asinzirana ijambo munyabwenge tugiye gusenga dusoza tugiye gusenga Imana tubwire Imana tuti Imana tukimara kumvira ijambo ryawe turasabye ngo twongerere ubwenge dukore nk'abanyabwenge turepete nk'abanyabwenge tubwirize nk'abanyabwenge dukizwe nk'abanyabwenge duhindura abantu nk'abanyabwenge tugiye gusenga Imana mwami nyiribi Imana iriho Imana yahozeho Imana y'ubwenge n'ubuhanga Imana y'imbaraga tukimara kumvira ijambo bitubwira ngo nituba abanyabwenge bivuga ngo utabufite abusaba Imana iha abantu bose senge umuntu wese wakurikiranye ijambo ryakoze ku mutima ndasabye ngo imbaraga zawe zimubeho haleluya munyantege nke muri bo abona imbaraga umuntu wari ubuze ubwenge ongererwa ubwenge mu izina rya Yesu ndasabye ngo umuntu ukurikiranye ijambo muhe kuba umunyabwenge muhe kubaka ku rutare ari rwo Kristo muntu wese wakurikiranye ijambo muri iki gihe gikomeye muhe kuba umunyabwenge muri iki gihe abantu bagiye guceceka umuhe kuba umunyabwenge muri iki gihe ubuhanuzi bugiye kuba ingume muhe kuba umunyabwenge muri iki gihe abantu bagiye kwihugiraho muhe kuba umunyabwenge muri iki gihe abantu bagiye gushaka ijambo bakaribura muhe kuba umunyabwenge tanga ubwenge ku muntu wese wakurikiranye ijambo urakoze ndagushimiye kuri Imana nyamana kandi ngushimiye kuri Imana y'amaboko byose mbisenze shima mu izina rya Data wa twese umwana n'umwuka wera amen amen shalom shalom.